Reka tubasuhuze kandi tubashimira mwese abadukurikira muri hirya no hino ku isi mu bihugu bitandukanye ku migabane itandukanye cyane cyane mwe mwumva ururimi rw'ikinyarwanda kuko ari rwo rurimi tuvuga. Ni kwihumure TV. Reka nshimire ababanye natwe mu bihe byatambutse abamaze gukora subscribe ku channel yacu Ihumure TV muhabwa umugisha n'Imana. Hanyuma nawe utarayikora uyikoze kugira ngo bwibuze dusangire byinshi tubagezaho muhabwa umugisha kubwo gutekereza gufatanya natwe. Hanyuma kandi urabona inzogera ku ruhande nayo uyikandeho kugira ngo noneho uje ubonera makuru kugiye cyangwa se ibiganiro kugiye igihe tubikugerezaho. Sibyo gusa rero, niba ukunze ibiganiro tukugezaho ukande like, hanyuma kandi uduhe ibitekerezo nshuti yanjye, duhe ibitekerezo hasi muri comment. Niba ari ijambo ry'Imana wandike amen, cyangwa se niba wagaye uvuga uti ndagaye, niba wishimye uvuga uti ndashimye, biba byiza kandi nanone. Hanyuma kandi niba hari ikibazo wifuza kubaza turagusubiza kugira ngo urusheho gusobanukirwa byinshi kubyo tukugezaho. Hanyuma inkunga ikomeye tugusaba no gusangiza benshi ubutumwa tubagezaho cyangwa se ibiganiro tubagezaho. Akihumure TV tubagezaho ijambo ry'Imana, bakoze Imana batandukanye babwirize ijambo ry'Imana. Akenshi iyo tujya kuri YouTube harugo tuba tugiye mu bintu bitunezeza, entertainment, comedy n'ibindi byose bishobora gutuma twishima twumva turuhutse mutwe cyangwa tugasika, ko none hari umwanya nanone ukeneye kugira ngo ubugingo bwawe bwakire amagambo y'Ihumure. Bibiliya ivuga iki ku buzima bwanjye? Bibiliya ivuga iki ku mibereho yanjye? Ese Bibiliya ivuga iki ku buhanuzi ngenda nakira buri munsi? Bibiliya ivuga iki ku buzima bwanjye nyuramo cyangwa se mu byo ndimo ndacamo muri iki gihe? Ugenda byibisobanukirwa ugeze ku Ihumure TV. Imana ibahe umugisha rero kandi Imana ibagirire neza, ntimubure gukomeza kubana natwe no gusangira natwe byinshi tubagezaho. Ni karibu noneho kugira ngo tuze gusangira ikiganiro twateguriye uyu munsi. Kuko igihe kirageze ndetse kirasohoye, ubwo iyi si igiye kwihakana abayihinduye Imana. Tekereza umuturage wo hasi utazi izuba, utazi urwatsi n'ururo, kubaha Imana. Wowe waminuje wicaye mu biro mu ntebe iri hejuru mu kirere, ukaburara mu kabari. Tekereza umuturage wo hasi utazi ururo n'icyatsi, kubasangira n'umugabo we igikoma. Mwebwe mwabinuje muri mu bushoshori, umugabo akarara ukwe, umugore akarara ukwe. Ibyo nibyo bita inyoni kwinjira mu nkuge, abantu bagasigara hanze y'inkuge. Birababaje. Icyongereza cyinshi, igifaransa cyinshi, wari mu biyobyabwenge, uri mu ndayi, uri mu banyeshuri. Imodoka yawe ijya ahantu igatera amata, ugategereza utwana 15 up to 20, wakabaye papa wabo cyangwa grandpa. Isi irononetse kandi yononwe n'abantu Imana yaremye ikabaha ubwenge. Umuntu arabyuka ngo yaba yakuriyetinze, Imana yamuhaye ubwenge aho kubukoresha neza, akagira creative spirit yo gukuriyetinga ibimumara, ibimwica. Bibiliya iratubwira ngo amaze kugira feva imbere y'Imana hari icyo yasabwe. Yaramubwiye ngo ni ukuri iherezo ry'ibifite imibiri byose bije imbere yanjye. Nuko rero wowe Nowa mbonye kukiranuka, wibarize inkuge, wibarize. Nubwo Nowa yakiranukaga ntago byamusabye nawe ngo yicare atimaze. Hari hariho abasinzi benshi, hari hariho abapfumu benshi, hari hariho indayi nyinshi, hari hariho abasenga ibishushanyo benshi. Nowa yarakiranukaga, ariko turabona abwirwa ngo nubwo akiranutse ntibihagije, niyibarize inkuge. Iyo nkuge yabazwaga yari iyici. Yamubwira ngo igihe kiraje, Nowa sindi buguhishe, ubwo iyi si izarimburwa n'ibifite ubugingo byose bigashiraho, nzarimbuza isi umwuzure. Nuko rero kubera wowe ukiranuka, ndagira ngo nkubwire ko mu bizarimbuka Nowa wowe utazabamo. Ariko icyitonderwa, kugira ngo uwo mwuzure uwucire, ugomba kwibariza inkuge, kugira ngo umwuzure nutoboka amazi akava hejuru kandi akava hasi mu butaka, uzabone ahantu uzahungira. Biratubwira iki muri iki gihe cyacu? Muri iki gihe cyacu Nowa yabajije inkuge, kandi mu by'ukuri iyi nkuge ntabwo yabaye ibanga. Nowa ntabwo iyi meseji yayigize ibanga. Yabwiye abaturanyi, yabwiye abamwegereye,
yabwiye abari kure ibyo Imana yamubwiye. Tumwe ati nimuze tubaze, nimuze twibarize ubuhungiro, kuko hari umwuzure. Imana yababaye, Imana yarakaye, yabonye ibiteye ishoni mu ngo zanyu, yabonye ibiteye ishoni aho mukorera, yabonye ibiteye ishoni none yamishyuriye ibanga. Umuntu uri bukire uyu mwuzure ni umuntu uzibarize umuge, hanyuma cya gihe cy'icyago kije akazabona ahazahungira. Bamwe baramuseka bati gisaza Nowa ifite ibibazo bikomeye, abandi baraza badondadondaho kuko yari imuge ifite amabwiriza n'amahame, ntabwo yagombaga kwibakira uko yiboneye. Yari itaje izajyamo ibinyamaswa byose, yari itaje yasabwaga ubuhanga, kwihangana, ubushishozi, commitment. Ntabwo byari byoroheye Nowa, ariko Nowa yaraminyuje. Nowa ntabwo yigeze abivamo. Nowa ntabwo yigeze avuga ati Imana nayo imaye inshingano zikomeye, ntabwo ndi bubibashe. Reka da, yaratutiye ibiti, arashaka ubushishi. Yemwe ngo ushaka ubushishi buhobesheho, arabaza, arubaka. Inkuje yari nini, ariko nubwo yari nini ntabwo Nowa yigeze acika intege. Ni iyihe mpamvu yatumye Nowa adacika intege? Gukiranuka kw'Imana yo kuri mu muntu ntabwo acibwa intege na Satani. Gukiranuka kw'Imana yo kuri mu muntu areba iby'ingenzi akabimariraho imbaraga, icyo bisaba cyose aragikora. Gukiranuka kw'Imana yo kuri mu muntu ntabwo arebesha aya maso ya mubiri. Nowa yarazi ni kubera iki inkuge ikwiye kubakwa, ni kubera iki ngomba gutanga imbaraga nkubaka iyi nkuge. Nuko iyi nkuge ariyo yonyine yagombaga kumukiza umwuzure. Biratubwira ngo iyo mvura yaguye iminsi 40 igwa umunsi umwe kuva mu gitondo ikajya n'umugoroba, inzara ikica abantu, abantu bakabaraho baca bajya guhaha, abantu bakagira ikibazo. Tekereza 40 days iminsi 40 ikuzimu hadudubiza, hejuru hadudubiza, nta kindi cyateye ayo uwo mwuzure ari ibyaha byari byuziyishe. Kandi uwo mwuzure utaje gutwara amabuye gusa, ahubwo uje gutwara umwana w'umuntu mu isi yose. Niko yakozweho n'uyu mwuzure. Nowa amaze kumva ko igisubizo ari inkuge, afata icyemezo, atanga ikiguzi, arirobanura, ava mu basinzi, ava mu bamucinege, ava mu batabizi, ava mu babivuga ko ntakigenda, ava mubwira ko yatari Imana yamubwiye, abatera umugongo akora iby'Imana ishaka. Bibiliya iratubwira ngo uwo munsi igice cya 7 ubwo nari ndi mu cya 6 igice cya 7 murongo wa 1 Uwiteka abwira Nowa ati injirana mu nkuge n'abo mu nzu yawe mwese, kuko ari wowe nabonye ukiranuka mu maso yanjye muri iki gihe. Ukiranuka mu maso y'Imana muri icyo gihe byari ibintu bikomeye. Igihe abantu bari bari mu Imana bari yononye, igihe abagore baryamanaga n'abagore, igihe abagabo baryamanaga n'abagabo, igihe umwana w'umuntu yari mu Imana burundu, Imana igiye kureba isanga muri icyo gihe. Muri icyo gihe yanangazwa n'abantu bavuga ngo ariko ko mubeshya, ninde wakiranuka kuri isi? Ndaje kukubwira igitondo cy'uyu munsi, utidaguye gufata ingamba zo gukiranuka, hari akaga gakomeye hanze y'inkuge. Hanze y'inkuge hari umubabaro, hari agahinda, hari ugutaka. Urabona Imana iri iramubwira ngo injira mu nkuge. Yinjiraga mu nkuge, Nowa yagize mu ruhare kubaka. Injira mu nkuge, uhawe amahirwe, wa contributing ibi binini. Nawe injira mu nkuge umuhishe. Inkuge ihagarariye agakiza kacu muri iki gitondo. Yesu Kristo yaraje bene data. Turi mu minsi iri hanyuma y'iya Nowa. Njye iyo ndeba Timoteyo 2:3 haravuga ngo iminsi y'imperuka y'ibihe bikomeye. Mumenye neza ku minsi y'imperuka hazaza ibihe, kandi ibyo bihe bizaza birusha. Ndafata igihe cya Nowa nyigereranye n'igihe turimo.
ndafata inkuge ya Noa nigeranye n'agakiza Yesu yatuzaniye. Yesu ava mu ijuru yaraje kuduha ubuhungiro kugira ngo tuboneho twihisha umwuzure. Araza aravuga ati ninge nzira n'ukuri n'ubugingo, Yohana 14, ni njyewe nzira y'amahoro, ni njyewe kuri. Uwamenye arasobanukirwa, uwamenye araruhuka, uwamenye ntateraganwa hirya no hino n'imiraba, uwamenye ntanyitiranye n'ibigirwamana, uwamenye ava mu byaha. Ni njyewe nzira, ukuri, ubugingo. Yarabitangaje. Sibyo gusa, bimusaba kujya ku musaraba, baramukubita inkoni zitagira umubare, bamutera amacumu, bamutamiriza amahwa, arababazwa, arakubitwa, arabambwa, arashingurwa, arimo kutwubakira inkuge. Atanga itangazo kuwinjira muri iyo nkuge azakizwa. Uzinjira muri iyo nkuge azatsinda ibibihe. Uzinjira muri iyo nkuge umwuzure ntuzamutembana. Uzinjira muri iyo nkuge azabona uburuhukiro. Ariko ikintu kibabaje, umwuka wakoraga mu gihe cya Noa na n'ubu niwe ugikora mu gihe cyacu. Yesu yaraje kugira ngo abarushe abaruhure. Yesu yaraje kugira ngo ashanjagure imbaraga z'icyaha. Yesu yaraje atanga yandi mahirwe. Ariko ikibabaje na n'ubu ntabwo baramumenya. Noa yaravuze arinda yinjiza inyamaswa mu nkuge, abantu bakanuye banze bibutse kuza gukomanga, ariko amazi yatangiye kududubiza hasi no hejuru. Ikuzimu hatoboka amasoko, hejuru hagwa imvura ya rukokoma. Nibwo bamenye ngo ye bya bintu bya wa musaza uziko bishobora kuba byo, baza biruka ku muge batigeze bubaka. Bwirukwegereye ngo inkuge utubatse ntago yagukiza. Bwirukwegereye ngo inkuge utagizemo uruhare ntacyo yakumarira. Iki ni igihe cyo gufata ubuzima bwawe ukabuha Imana, Imana ikaguhindura ukaruhuka. Ibyo nibyo bita kwiyubakira inkuge. Igihe wabereye mu byaha, ndakubaza, igihe wabereye mu byaha wabonye keza ki? Igihe wabereye mu byaha ni musaruro ki mwisa waba uri mu nzu yawe? Igihe wabereye mu byaha ni gikombe ki baguhaye? Ni mudara ki bakwambitse kubera wakoze ibyaha? Bine data muteze amatwi, turi mu minsi ya nyuma, turi mu minsi iteye ubwoba, turi mu minsi Satani arimo gukoresha abantu Imana yiremeye ibiteye ishoni mu mateka umuntu atigeze abona. Turi mu minsi buri muntu wese agomba kwiha Imana waremwe n'Imana. Ijambo ry'Imana rambwiye mu itangiriro igice cya 26, Imana yavuga ngo tureme umuntu ase natwe. Ikibazo kirabaza, uyu munsi urasa nkande? Iki gitondo wabyutse usa nkande? Wiriwe ufite umugambi wo kwirirwa usa nkande? Urasa nkande? Biradukwiye ko dusa nk'Imana, kuko Imana niyo yaturemye. Ariko hari umujura, hari umwicanyi, hari umurimbuzi ari wo witwa Satani. Yohana 10:10 iratubwira ngo umujura ntazanywa n'ikindi, azanywa no kwiba, kwica, kurimbura. Ntabwo yiba intebe, ntabwo yiba inkweto, ntabwo yiba, aribaho umuntu gusobanukirwa inkuge kugira ngo ayihe agaciro. Iminsi 40 imvura igwa amanywa n'ijoro, biratubwira ngo ayo mazi wo muzu ikidendezi cyuzuye isi cyamaze iminsi 150. Imirambo yose, ibinyoni byose, inyamaswa zose, nawe urumva isi ibyayo biriho byari umunuko. Ese koko Imana igambira kugirira abantu nabi? Oya, ni ukuri Imana ni Imana y'imbabazi. Umuntu niwe wigambirira kwigirira nabi. Itangazo ryaratanzwe ngo nibinjire mu nkuge, nibabaze, bo bafata icyemezo ngo ntitubaze. Itangazo ryaratanzwe
kumwana w'Imana cyatumye ahishurwa nuko muri imirimo ya Satani nuko kugira ngo natwe dukizwe dukine uyu munsi ugiye kuzatera munagahagara akavuga ati ni Imana z'abazungu natwe dufite Imana nk'abanyarwanda iyi Imana se haba Imana imwe nta Imana y'abazungu nta y'abanyarwanda nta y'abagande Imana nimwe wa mugani w'abisilamu ngo nimwe rukumbi Imana nimwe ibindi byose ni ibigirwamana icyo gihe cya Noa bari baribakiye ibigirwamana ariko nesha kubwira ngo umwuzurushe ibigirwamana ntibyabakijije byatembanye nabo umwuzurushe bishabe gaburayi bwabo zanzoga zabo zanganda zabo nizo zabanje kuri gita bishabe n'ibyabatizaga amaboko yo kubajyana mwirimbukiro ntacyo byabamariye wowe uneza amatwi igitondo cy'uyu munsi Satani yagutiza amaboko yo gukora ibiteye isoni yo kwiyanduza ukiyanga yo kunywa ibiyobyabwenge ukigira umusazi ejo bundi twari muri fellowship mbona umwana w'umukobwa nagiye mbabaye aza atazi ibyarimo yasinze yatebeje wa muntu ukabona n'akakobwa rwose keza ariko karahindanye kabaye kabi kubera iki kananiwe kwinjira mu mujyi kari mu maboko ya shitani aragatobatoba haraza yibabutwe ararira aterindura disokana zinga materaniro arataka vuga mana nanjye we yeye ndamwejera ndamubaza ni ubu urabona iyi mibereho koko hari inyungu irimo nidore ibihombo uri umunyakazi ati ukora iki ati ibi n'ibi n'ibi hanyuma amafaranga yawe wahembwe umaze kuyahemba uyamariye muki mu nzoga iyi nzoga umaze kunywa ikuraje ku muhanda uri mu buryo abantu badashobora kwifatira icyemezo cyo kubaka imuge nini ushobora gutsinda za mitsingi na za primus na za kanyanga na za chifu ubwoko bwose bw'inzoga nini ushobora gufata icyemezo cyo kutaba umusazi abigirwa n'ibigirwa mwana ni wa mukobwa ni wa muhungu ni wa mama ni wa mugabo wafashe icyemezo cyo kwinjira mu mujyi ni mu mujyi gushaka hari protection hari uburinzi budahangarwa ni mu mujyi gushaka hari imbaraga zidashobora kumirwa n'amazi ni mu mujye gusha hari imbaraga zidashobora kumirwa n'ubutinganyi ni mu mujye gusha hari imbaraga zidashobora kumirwa n'ubupfumu ni mu mujye ariko gakiza Yesu Kristo yatuzaniye urababaye inkugira hari urarira uguhoza arahari wishwe n'ibiyobyabwenge uwari kuvura arahari ariko abantu banze kumenya Imana kobwa arambwira ngo arabishaka bikanga ndamubwira ntabyo we washobora abafilipi 4:13 bibiliya tubwira ngo dushobozwa byose na Kristo duha imbaraga dushobozwa byose na Kristo duha bisaba ko twinjira mu mujyi tukabona imbaraga zo kugenda mu gihe kigoramye cy'ibigoryi niko biri tubwira nitugorame ntitube ibigoryi Paul nawe yaranditse igihe kigoramye cy'ibigoryi ngo muri statement turi mu bihe bigoramye turi mu bihe abana baticyumvira ababijeje turi mu bihe abagore baticyubaha abagabo turi mu bihe famiye zabaye ibyigenge nta papa nta mama nta bana ubonetse ni ukontorore turi mu minsi ya nyuma turi mu bihe umwana agenda akaza saa cyenda agakomanga mama nudakingura papa nudakingura iyo nzu barayikokereza turi mu bihe bikomeye turi mu bihe umugabo agenda agakora amafaranga yose akayarangiriza mu gihe kigoramye abana bakabura minivare urugo rukuzura ubukene atari uko nta kazi kari muri urwo rugo ahubwo ibihe turimo bigoramye bigafata umuntu bikamugoramya agafata salari yakishyuriye abana agasiga regashi
yarangiza agasiga abana bababaje turi mu gihe kigorana. Turi mu gihe isi yuzuyemo ibisazi. Sinzi ngiye weba abantu bareba. Turi mu gihe abantu biyamura ubusa bakajya mu rugo. Turi mu gihe abahungu bafata icyemezo bakaba bakobwa. Agacinzara jo nayo kuri migration mu bitana n'abahungu barashokomuye batye. Barasutse. Haragenda cyambaza areba mu gituza nkabona nta mabera arimo. Nareba ubujye ashingura nkabona n'umukobano ndahagarara. Umugabo wanjye aravuga ati se nibiki. Ndavuga ntoya nshobora kugenda. Tugende yewe ntoya ndinjira aho binjiye nanjye ndinjira baricara. Yajya kwicara akagira agacisha kuboko ku kibuna cya nk'umugore wese ndavuga my God what is this. Ndabakanura barankanura ndabakanura barankanura ndavuga ni ndakura he simva ha ntabaje kureba uyu wari we giye gusanga sanga babandi babatinga neza akihindura uburyo avuga kuri telefoni uburyo arambura intoki uburyo agenda ndavuga mana turi mu gihe gikomeye turi mu minsi y'imeruka turi mu gihe cyo gutabaza imana turi mu gihe cyo gushenga turi mu gihe cyo kwereka imana abanyarwanda n'igihugu cy'u Rwanda turi mu gihe cyo kwamamaza inkuru nziza turi mu gihe dufite impamvu abamenye imana dufite impamvu abageze mu mujyi dufite impamvu yo kudaceceka dufite impamvu yo gutakambira imana ngo idutabarire abana bari abana n'abana bacu. Ahari basabaga pasiporo kugira ngo bajye mu marushanwa. Ahari basabaga pasiporo kugira ngo bajye mu butumire babatumiye hanze. Yewe Yesu we. Bibiliya iratubwira ngo ibyo ndabiko murabikora nkabihorera mukagira ngo duhangije ubwenge. Umunsi umwe nzabishyira hanze. Ufite ubwenge kuri muzima igituma wiyambura ubukobwa ukigira umugabo undi dore ni hano hepfo hado aha hasi hano uyu murongo wo kwa rubango nje kugura telefone ngurira umwana wanjye telefone masanga n'undi nawe arancanga nahoze se ni umuhungu n'umukobwa ati ni umukobwa ikintu cy'igihungu neza iyo amajingisi yambara bye bikwita binini ibintu byose kiri ndabaga sinu mpati mu mukobwa. Turi mu bihe bikomeye turi mu bihe abantu bibaza ngo ni iterambere nyamara we are about to die. Isi iri hafi kurangira isi irononetse kandi yononwe n'abantu Imana yaremye ikabaha ubwenge. Umuntu arabyuka ngo yaba yakuriyetinze Imana yamuhaye ubwenge aho kubukoresha neza akagira creative spirit yo gukuriyetinga ibimumara ibimwica. Niko byari bimeze mu gihe cya Nowa. Bibiliya tubwira ngo inzu ya Nowa yonyine. Uwiteka abwira Nowa ati injirana mu nkuge n'abo mu nzu yawe mwese. Ndagira inama imiryango ineza amatwi nimwinjire mu nkuge n'abo mu nzu yanyu mwese kuko igihe kirageze ndetse kirasohoye ubwo iyi si igiye kwihakana abayihinduye Imana. Injira mu nkuge n'ab'inzu yawe mufate Imana muyizane mu ngo zanyu. Musohore zabayare n'ibigirwamana byose. Musohore ibigirwamana. Musohore ibiyobyabwenge bibayobya bikabereka ko Imana idahari nyamara Imana ihari. Kuko ari wowe nabonye ukiranuka mu maso yanjye muri iki gihe. Muri iki gihe urakiranuka. Urumva gukiranuka kwatemye Nowa acika ku icumu ry'umwuzure. Ushobora gucika ku icumu ry'ibirimo kumirya abakobwa bagenzi bawe uramutse wifatiye icyemezo cyo kwinjira mu gakiza. Birashobora ko wacika ku icumu ry'abarimo kwiba n'ubu mujura uramutse ufashe icyemezo cyo kwinjira ugakingura umutima wawe. Ijambo ry'Imana mu byahishuwe 3:20 ndi ku rugi ndakomanga
umuntu wese wumva ijwi ryanjye akankingurira ndinjuriwe dusangire. Yesu arakomanga abavuga butumwe babwiriza. Yesu abakomanga ababiho guhereza opportunity umukobwa umusore umumama umuhungu kugira ngo amukize umwuzure. Iyi si yuzuye umwuzure, hari umwuzure w'urumoji, hari umwuzure wa kakaweni, bari kakaweni, hari umwuzure wa zakanyanga barazimena mu gitondo bakabinjije izindi, hari umwuzure w'uburayi bw'iranga kamere, hari umwuzure w'ubutinganyi, hari umwuzure w'ubugome, hari umwuzure wo kwicana, hari umwuzure w'ubusambo, hari umwuzure w'ishari. Imyuzure ni myinshi. Ninde ushobora kwitsinda? Ni wa wundi wafashe icyemezo cyo guha Imana ubuzima bwiwe. Ese Imana irebye mu isi ikubona usuti? Nubwo mutemera ko Imana itabaho, Imana izinduciye mu rugo rwawe ihasanga iki? Amashashi ya gacifu yari gacifu fi mu ntara y'Iburasirazuba aho mvuka babyita ngo ni ubucifu za cifu iba za cifu. Imana irebye mu rugo rwa biratubwiye ngo Imana ibwira Nowa ngo narebye ku isi ngo nari wo gukiranutse. Imana irebye icya ibona wowe uri iki umutemanyi, ibona wowe uri iki urya ruswa, ubona wowe uri iki umunga igihugu, ubona wowe uri iki waribye imisoro ya revenue warayirangije, ubona wowe uri iki ni wowe urya za ruswa amazeho amafaranga abaturage, ikubona wiki? Ndashaka ngo nguhereze isakonda. Uwiteka abwira Nowa ati injirana mu nkuge n'abo mu nzu yawe mwese, kubera iyihe mpamvu? Kuko ni wowe nabonye ukiranuka mu gihe nk'iki mu maso yanjye. Ngwaye isakonda. Imana irebye jene yambonaho iki? Usanze Imana yakubonaho iki? Ubugambanyi. Usanze Imana ikubonyeho iki? Ishari. Usanze Imana ikubonye wiki? Ubujura. Uriba wayogoje igihugu. Umutima uzaniye numwe gusa, hari inkuge Imana yaguteguriye ariko agakiza. Umwana w'Imana yarapfuye kugira ngo abari abapfu tuzuke, natwe twari abapfu tuvugana namwe, twarabaswe n'ibiyobyabwenge, imirimo ya kamere yose yaratujyanye, ariko umunsi twemereye Yesu akinjira mu buzima bwacu, yafashe muri buri gisimba cyose, nyemyita ibisimba, buri gisimba cyose cyadukoreragamo kugira ngo dutange imirimo mibi, Kristo afite imbaraga zo kutuvura ibyo bintu. Imana yakunumyeho wa mukobwa we, Imana yakunumyeho wa mugore we, Imana yakunumyeho wa mupapa we, Imana yakunumyeho ngo injira mu nkuge. Hanze ni umubabaro, hanze hari umujura ushaka ko muzinjirana mu muriro utazima. Araza vuba Yesu, aje gutwara itorero, aje gutwara banowa, abantu bazi kwitegura, abantu bazi kwitandukanya, abantu bazi kumenya ibyo gukora n'ibyo badakwiye gukora, abantu bazi abo bagomba kugendana nabo n'abatagomba kugendana nabo. Nyereka abo ugendana nabo, mwere kuriwe baraguha amafaranga ngo ujye kwiga ukayamarira mu rumoji. Ayo mahitamo nayo gutuma umwuzure ukumira buri. Imana yakugiriye amahirwe iguha akazi, urangije ufata icyemezo uwo musaruro w'ibyiza by'Imana kurangiriza mu biyobyabwenge unywa ya yose, ujya guhembwa igitabo cya Janine cyuzuyemo ibihumbi ijana by'inzoga unywa zidafite umusaruro ziri buguhereze. Aho kugira ngo uguriremo abantu umuceri, aho kugira ngo
ukore saving uzigurira akabanzu uve mu nzu y'abandi ahubwo saving iri mu nzoga niho uhora usaving izo kuba uhembwa uca kwa Janine kwishura amafaranga yose wanwereye birakwiye kufata icyemezo ukajya mu mugi ni mu mugi gusa dushobora kubamo tugaca kukabari tukajyayo tujya kunywa fanta tutajya kunywa ibiyobyabwenge ni mungu busa ushobora guhembwa ibihumbi ijana bigatunga umuryango kuko ufite ubwenge urabijera ni mungu je gusa ushobora kuba umuntu w'inyangamugayo nubwo igihe abuturanye nabo nawe ukorana nabo ari nkunda mugayo kubera imbaraga ziri mu ntoki ntabwo dusa nk'abandi umurongo wa kabiri mu matungo yose no mu nyamaswa zose zitazira ujyanemo birindwi ibigabo n'ibigori no mu nyamaswa zizira ujyanemo ebyiri ingabo n'ingore no mu nyoni n'ibisiga byo mu kirere ujyanemo birindwi ibigabo n'ibigore kugira ngo urubyaro rwabyo ruzarokoke rube mwisi yose imagine imana ihishe Nowa n'abana be n'abakazana be iravuga ngo muri wowe Nowa nzongera kurebamo indi si nshya ntabwo ndibwemere kugira undi muntu winjiramo nubwo isi yuzuye aba ahubwo fatamo ibinyamaswa tekereza inyamaswa kwinjira mu mugi wowe ugasigara utinjiye mu mugi tekereza umuturage wo hasi utazi izuba utazi urwatsi n'ururo kubaha imana wowe waminuje wicaye mu biro mu ntebe iri hejuru mu kirere ukaburara mu kabari tekereza umuturage wo hasi utazi ururo n'icyatsi kubasangira n'umugabo we igikoma mwebwe mwaminuje muri mu bushorishori umugabo akarara ukwe umugore akarara ukwe ibyo ni byo bita inyoni kwinjira mu nguge abantu bagasigara hanze y'inguge birababaje icyongereza cyinshi igifaransa cyinshi wari mu biyobyabwenge uri mu ndaye uri mu banyeshuri imodoka yawe ijya ahandi igatera amata kugategereza utwana 15 up to 20 wakabaye papa wabo cyangwa grandpa why nta muntu wabasha gukora ibyiza atari mu nkuge ndakurahiye barakubeshya ntabwo uzabibasha nsozi umurongo wa kane kuko iminsi irindwi nishira nzashanisha imvura mu isi iminsi mirongo ine ku manywa na nijoro nkarimbura ibifite ubugingo naremye byose nkabitsemba mu isi Nowa akora byose uko Uwiteka yabimutegetse ubwo umwuzure w'amazi wabaga ku isi Nowa yari amaze imyaka 600 avutse Nowa yinjirana muri iyo nkuge n'abana be n'umugore we n'abakazana be ngo aticwa n'amazi y'umwuzure injira mu nkuge uticwa n'amazi y'umwuzure injira mu nkuge abana bawe barasangira nawe inzoga abagore barasangira inzoga n'abagabo ibiyobyabwenge ibirozi arayikatagura nawe ukamuhereza ayikoresha kubwira ngo iki ni igihe cyo guhitamo neza ukinjira mu nkuge n'abawe bose murongo uheruka yaravuga ngo amazi amara iminsi 150 agikwiye cyane mu isi iminsi 150 y'ibigeragezo iminsi 150 yo kubura amahoro iminsi 150
yogu shaka bwawe bure bwawe na byacyongereza cyawe naza bitagisho Yesu aguteza amaboko ndashaka gusengana nawe ese nibyashoboka ko twahinduka abano wabicinyeje na tukumva ubutumwa bwiza tukinjira mu mana subira mu magambo timwa Yesu numvishe jambo ryawe ni munguje gusa ngomba gutsindira isi hanze y'inkuge ndababaye hanze y'inkuge ndahombye hanze y'inkuge ibijanje byose birancitse biragiye ariko mu nkuge niho tubonye hari igisubizo ndagushaba imbabazi z'ibyaha nkora umbabarire ibyaha byose nkora imbere yawe uri mana ireba naho ntaguhisha uranzi kuruta uko niyizi nuko mama wambyaye anzi n'abantu ko banzi uranzi bihebuje ndagushaba ngo umbabarire ibizira byose bimbuza kwinjira mu nkuge uyu munsi fashe icyemezo cyo kwihana amazina yanjye yandukure mu gitabo cyo kurimbuka uyandike mu gitabo cy'ubugingo nijeje n'umutima wanjye natuje n'akanwa kanjye ndakijijwe satani ndakwihakanye n'imirimo yawe wankoreshaga sinzongera kuba umukozi wawe fashe icyemezo cyo kuba umwana w'imana nkaba umukozi w'imana urakoze mwami kumbabariye mu izina rya Yesu sabye twijeje data mu izina rya Yesu Kristo ijambo wampaye ndaritanze turi mu misi yanyu iteye ubwoba ibabaje turi mu misi yanyu y'amarira n'agahinda turi mu misi yanyu y'umubabaro uteye ubwoba turi mu misi yanyu ibihe birusha byafasha abakomeye byafasha abize byafasha abanyamafaranga byafasha abakene byafasha abakire byafasha abana byafasha abagabo byafasha abakecuru byafasha abagore bato ndagushabye ngo umanure imbaraga zawe n'imbaraga zawe zonyine zishobora kubatura abantu baremye mu ishusho yawe bakakubaha bakakumenya ndagushabye ngo ukore ikintu gisha mu izina rya Yesu Kristo abantu bakubahe batinye icyaha abantu basohoke Sodoma ni Gomora abantu bave mu biyobyabwenge abantu bave mu butinganyi abantu bave mu gusayisha imbaraga zirutse abantu imbaraga zizura abantu reka zimanuke igitondo cy'umunsi kora ibikomeye n'ibitangaza mwami imana yawe ndaguhamagaye ijambo ryarambwira muri Mateyo 7:7 musabe muzahabwa ijambo ryarikambwira muri Yeremiya 33:3 nabaza ndagutabara mana ndagusabye muri iki gitondo reka gukiranuka kumanukira imiryango y'abanyarwanda reka gukiranuka kumanukira abakomeye n'aboroheje muri iki gihugu cy'u Rwanda reka kukubaha mana hagakiza kacu bire principe mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti reka ubupfura n'ubunyangamugayo byongere bigaruke mu mitima y'abanyarwanda kwiyandagaza no kwitesha agaciro kubera imbaraga z'umwijima reka byamburwe imbaraga aya mashaha mu izina rya Yesu Kristo mwana w'imana nzima ukuboko kwawe kutajya kugarukira hafi kugera ahantu hose ndagushabye ngo kurambure kuri iki gihugu cy'u Rwanda ibiteye ishoni byose ubugome bwose ibizira byose reka bikubitwe hashi mu izina rya Yesu Kristo reka abanyarwanda binjire mu nkuge urakoje mwami ni mu izina rikomeye rya Yesu sabye nizeye amen nizeye amen nizeye amen nizeye amen nizeye